cyatse gukora ino video mu Kinyarwanda kuko hari abantu benshi maze igiye banyakubambaza ese twabona visa yo kumukuza muri Europe gute ese bigenda gute kugira umuntu abone visa yo muri Europe ese ko buri gihe ntabye visa bayinyangi banyangira ese ko ba rejectinga visa yangi buri gihe nabigenza gute muzi ino video ko nabonye uburyo bwiza bwo kwaka visa muri Europe iyitwa Schengen ifu ushaka kuza muri Europe ukoresheje visa yitwa Schengen hari uburyo bumwe gwizewe muri no minsi ushobora gukoresha ukabona iyi Schengen visa. Schengen visa ni visa yo muri Europe nibuje mu Burayi nkanyiba mu Buholandi n'amfite karita y'u Buholandi inyemerera kuzenguruka Burayi bwose. Ni kimwe na visa n'uzo ufite visa yo mu Burayi yo mu Buholandi uzaba wemerewe kuba wazenguruka mu bindi bihugu byose nta visa bakwatse. Iyo niyo yitwa Schengen visa. So aka Schengen akabari visa igoye kubona. Kandi iyo yibuze bwa mbere byafekta n'izindi curo zose ugomba kuyibona. Niyo mpamvu niwe ubiteganya koresha uburyo uburi shuwa ko iyo visa uri buhita uyibona. Nibwo rongiye kubabwira ubu ngubu. Uburyo bwari busanzwe bukoreshwa ngira ngo abantu batangira kwevita ubwa mbere no kuvuga ngo ngiye gusura umuntu. Niba ugiye gusura umuntu atari nk'umwana wawe umugore wawe cyangwa umugabo wawe biragora. Kuvuga ngo ni cousin ninde biragora cyane. Kandi bigasaba ko werekana amaproof menshi. So ubwo buryo rero usigaye bugoye kuko bakeka ko ari bw'abantu baziraho inshuro nyinshi. Niba ushaka kuza iburayi witegereje ubwo buryo ko ushobora kuzabuzwa visa bigatuma utagira amahirwe yo kuba wazi iburayi. Hari undi nzira nziza rero yoroshye. Ubundi buryo kwari kuza tourism visa. So icyo gihe ubukinga hotel ukasaba visa ukazi ukerekana ko ufite ubushobozi bwo kwitunga muri icyo gihe. Ubwo nabwo bwari uburyo bukora cyane ariko akenshi iyo ari ubwa mbere bakunda kuyikwima. Ubwo bugera ubumenyero ukorwamo n'abantu bafite reputation nziza cyangwa se bafite utuzi bafite n'ibindi byinshi bakora biraborohera. Niba rero ugiye gutangira bwa mbere ibyo ushaka kujya mu Burayi kubera ashaka gusura umuntu ushaka kuhareba ese harandi mahirwe wumva ushaka kugeraho uhageze ariko ukeneye visa. Icyo ni ikintu kigoye kandi giruhije kugira ngo uhite uyibone. Reka nkubwire uburyo bworoshye. Uburyo bwa mbere ni ugukoresha ibigo runaka bikagusabira visa. Ushobora kumva hari ko ari maji ariko hari uburyo ukoresha ikigo runaka ikigo cyo kikagusabira visa ntugende ari wowe uyisabiye. Ibyo ngibyo ndabe kubwira uko mfite experience. Ibyo ndabe kubwira kuko mfitemo experience. Maze imyaka irenga itandatu hano iburayi mba mu Buholandi kandi maze igihe kinini mumuvinga iburayi natse amaviza menshi ndetse mfitemo na experience nyinshi. Kandi narabigerageje nanjye nasabira abantu amaviza na hama invitation y'abantu bakabangira. Ariko ubu buryo buroroshye ko ushobora guhita ubona visa mu buryo bworoshye. Uko ubigenza nuko. Reka nguhe urugero by'umwari kwa no mu Buholandi kuko ari honzi. Ngiye mvuga ibintu nzi nahagararaho atari bya bintu nasomye cyangwa se numvanye undi muntu. Hano mu Buholandi kuko ari honzi mbaye ushaka kwaka visa. Ibigwa runaka iyo wemereye n'ikigo runaka cyo kigusabira visa. So ntaba ari uyisabira. Niba rero ikigo ishuri cyangwa ikigo runaka kigusabiye visa, visa barayiguha. Barayigusabira wohereza dokima ubakayigusabira ukazajyana udu dokima dukeya ujya kuremba si gufata visa yawe. Icyo rero nibwo buryo bworoshye bwo kubona visa. Ibigo byagusabira visa ni ibihe? Hari ibigo hari ugendesha ku bigo uri umunyeshuri ho biroroshye ariko hari ibigo bitanga ama short training ukaza uje gushaka short training ukiyandikisha ugasaba ibyangombwa byose bakagusabira visa ukabona visa ukaza. Hari kuba washwaka conference. Hari conference zizoroshye. Iyo navuze conference bahita bumva za conference z'abantu baba docteur n'abaki. Hari conference zindi zisanzwe n'umuntu wese yasaba ziri prive ikigo kagisaba ama ukayisaba bakagusabira visa. Hari ukuza mu summer courses ndasamigiye kugera hari byigishyongereza ukaza kwiga byongereza meza 3 cyangwa ibyumweru ukaza ugakora training runaka ukamara ugafasha bikagufasha ko babantu bakuboneye iki bagushakiye visa. Urumva then icyo gihe ubu office guhita ubona visa kandi ntiri bwanga. Kandi niba uje mu Buholandi washaka gusura umuntu mu Butaliyani urahita ugenda ujyeyo ntabwo akubwira ngo visa yawe ngo niyo mu Buholandi. Kuba ufite Schengen visa urajya mu Bufaransa urajyaye hose. Ubwo rero ku muntu w'umunyarwanda ushaka gutembera ushaka kugira ikindi kintu cyose akora ubwo ni uburyo bwihariye bwo gukoresha. Ndibuze kubereka kuri screen
uhereke uko ureba ibyo bigo. Niba ukeneye visa, niba ukeneye kugerageza ubu buryo, urambwira, wanyandikira muri comment, ukambwira aho wumva washobora, noneho nka kurekomanda ku institution nkayo amwe namwe ugashaka visa. Ntabwo ari biba ari ibintu biri official, ni training yabaye cyangwa se ni course, so uraza mu buryo bwo official, ntabwo ari ibintu byo gutekinika cyangwa iki, ni ibintu biba biri official ukaza. Icyo ubumenye ni ugukoresha ubwenge gusa kugira ngo visa yawe itaba denied. Ikindi ibyo izo training nyinshi ntago ziri full funded, so ziri private. If ushaka hari ziri full funded ariko ziragoye, ariko ziri tari private biroroshye kuzibona. Aha ureba izihendutse, unyandikiye muri comment ukambwira uti fasha unshakire training runaka, nabigushakira nkareba muri bije yawe ukara, niba wabonamo training, niba wabonamo conferences, niba wabonamo ikindi byagufasha ko waza wabona visa ikujyana iburayi. So tuzavugaho n'ibindi byinshi uko bitandukanye, nitwende tubiganiraho n'izindi nzira wakoresha, ariko iyo ni inzira imwe yizewe cyane ushobora gukoresha ukagera hehe, ukagera iburayi ukabona Schengen visa kandi itabaye denied. Ngiye kukwereka kuri screen ya mashine yanjye, ndakwereka izo institution ndetse n'ukuntu nawe ubwawe uramutse ubonye ayo mahirwe ushobora kwirebera ko ikigo ugiye gusabaho visa kibyemera. Okay, ukeneye izindi opportunity, ukeneye gukora akazi mu Burayi, ukeneye admission, ukeneye kwiga, ukeneye ishuri, please dusange, twandikire, duforoge kuri WhatsApp, kuri Facebook yacu, kuri Instagram, kuri YouTube, tugufashe. Hari ama opportunity menshi, ahubwo ikigoye no kumenya izo opportunity zarizo. Nkuko navugaga ko turebe amwe mu opportunity ushobora gukoresha. So aya ni ama course trainings zitangwa n'ibigo byizewe, ushobora kwa gusaba hano ukayisaba course bakagusupportinga kubona visa ukaza. So igihe bitandukanye n'igihe igihe bimara, hari nyinshi ziba ari zigiye gitoya of course. Reka turebe nk'iyi ngiyi ya mbere ibanza hano, hari ni conference, hari izahera mu kwa kane wenda yagiye, ariko nk'iyo mu kwa cumi le 20 kwiza 17 n'ibyumweru 4 muri Amsterdam. Reka turebe uko yifashe. Dore naya iki ni ikiguzi cyayo, I know franga wishyurwa ya cost ya y'ikiguzi cya program, bakaha programme, hakazaho accommodation n'ibiribwa, hakaza none hano reka turebe icyo twita visa, nicyo nshaka turebaho cyane. Mu gihe ukeneye ko kwa gusaba visa, amakuru ngaya. So niho batanga amakuru ashoboka, iyo visa itemewe bahita babikubwira. Ngo niba ushaka visa bisaba ko ubanze kujya franga nyine wamaziwe gukora payment kuri iriya cost nta yandi urenzaho, ukareba also baguha dokima zisabwa, bakanagufasha visa assistance, baguha invitation na dokima zose ziri necessary yo kubona annuals. Ikindi noneho bakanagufasha kwanarizinga dokima yawe. So urumva niba wotanze dokima, ntabwo ubuzi mu by'ukuri dokima bakeneye cyangwa se n'ibindi, nuko iritrizi igomba kwandikwa ndetse n'ugomba kwitwara. So baragusupportinga ku buryo visa yawe uri buyibone. Umva kuba ikigo cyagusabye bagusupportinze muri visa, ufite amahirwe menshi cyane yuko ushobora kuyibona. So andi makuru gusaba appointment n'ibindi, uramutse uyishaka wabandikira ukareba n'ibyo programu iri ikwenteresa ukareba. Harimo n'izindi, reka turebe iyi ngiyi entrepreneurship ku mayero 900, aya na matariki yayo ngo niba ushaka kugera ngo okay, hariho iyo muri sama, ugwaza muri sama, nayo programme barayisobanura, izabera Amsterdam, bazacumbikira abantu igihe cyo kuhagera, ibi ni schedule, traveling information n'izindi,
hani ibijyanye na accommodation, noneho waba ushaka visa, if you want a visa, so it's the same, baragusupportinga muri ya application ya visa yose. Ibi ni bikenewe, documents zikenewe. So ubu ni uburyo bwiza ku muntu, of course ufite ubushobozi, kuko ntago yabisa concept, uhogomba ukaza ukayishyura ukaza muri conference mu gihe ukeneye visa yawe, cyangwa se igihe wifuza kugira ikindi kintu ukora, it's better ko waca hano kuko haba hasa na hezewe. Iyi nayo n'indi course twarebaga, hariya twarebye iz'igihe gitoya, ariko hari na programme z'amezi atatu. Ya reba nk'iyi ngiyi 3 months intensive Dutch language course, nayo ni muri Amsterdam, individual training in Amsterdam, English training course in Amsterdam, so you can see izi ndabo ziri mu birango byayo. So harimo programme, harimo amakonferanse, harimo amasomo, agricultural management nayo ni seminar y'igihe gitoya, ni misi mike. Reka turebe nk'iyi ngiyi y'amezi atatu, amafaranga wishyura na mayero 900, what you need, so ibyo wa providing hano birimo. Ye in case wumvishe uri interested waza ukayireba. Iyi ni Amsterdam, so umuntu utahazi ni uko hasa, uhabwirwa cyane ni natuno tugezi twinshi, amakanari y'amazi n'amagari, hano hose n'amagari. Okay, tese cyatuzinduye, reka dukomeze. Uremutse ushatse visa, if you need the visa, so baragufasha kugusupportinga kuba wabona ya visa yawe, visa assistance, so ni same service. Ukaza ukiga igihorandi muri ano mezi atatu, hari n'icyongereza ushobora gukora. Mo in case ubaye ukeneye cyangwa usubona iyi service z'inkuru, hari ikintu byagufasha, watwandikira muri comment, na case ufite umuntu akareba akaba yakugira inama iyo wakoresha. Hari nyinshi, hari n'izindi zitari izingizi. Kuba bishaka ndashyira hasi muri description, hari indi training y'amezi menshi, yo bimara amezi atanu, ushobora kuza ugakora ukabonana n'ukwemererwa no kuba mu Buholandi umwaka, nayo muze kuyirebaho, irahari. Ubundi ya niba ushaka kugerageza, igihe cyose ugize amakuru cyangwa ikindi kintu ifuza, wadukontakita tukagufasha. Murakoze cyane, turabakunda.